Murao. Nawe uri umucuranzi? Yego, nanjye ndi umunyamuziki ncuranga piano. Okay, intervals ni iki? Okay, interviews uko numva. Icyo bita intervals muri music ni iki? Interviews cyangwa interviews ni hagati ya note imwe. Intervals ni iki iyo bavuze mu muziki muri kuri piano? Intervals ni iki? Ubundi ndi umunyamuziki nacurangiye abantu benshi, nacurangiye gurupe yo mu Rwanda. Yego, ndabizi amateka bacuranze, abo bacurangiye ndabyumva, ariko banza ubwire intervals icyo ari cyo. Nari n'abandi nakoreye. Ntabwo uransubiza my friend. Keretse ndebye muri dictionary wenda mu muziki. Intervals. Ubwo urumva, ubwo rero ni nkawe. Nuko nguko abacuranzi bamwe na bamwe batajya bemera, cyangwa se abantu muri rusange batajya bemera ko batazi mu Kinyarwanda. Turavuga ngo kubaza bitera kumenya, kandi kubaza ntabwo ari ubujiji. Iyo utazi ikintu urabaza bakajya kugusobanurira, kandi na Bible iravuga ngo umuntu w'umunyabwenge ni umuntu ukunda kumva kuruta kuvuga. So tujye dukunda kumva, tugire ubwenge, twigishwe kandi twungurane n'inama. So ngiye kubereka icyo bita intervals muri music kugira ngo mubimenye, bizanabafasha mu micurangire yanyu. Tujye kuri piano dutangire. Niba utarakora subscribe, gukora hasi n'ibindi byose tugenda dukora bitazagucika. Let's go. Interval mu muziki ni interval, nawe murabyumva, ni interval hagati yanga ntagiye n'ahandi n'ahandi n'ahandi, uko ngenda nzamuka. So kuva hano na hano niko ka interval gatoya tugira muri music. Naka kakitwa half. Ni half, urumva na gace nago kuzuye. Iyo kuzuye bavuga whole step. Ni ukuvuga ngo hano na hano ni half step. Okay, cyangwa se minor second. Second ni minor second. Okay, iyi interval hano na hano bayita major second. Ni major second, umva kuva hano na hano ni kuri kabiri. Ahangaha major second cyangwa se second gusa. Iyo tuzamuye byitwa minor third. Minor third kubera iki? Third yari kuba iyi ngiyi gatatu, ariko twayimanuye, numva niyo mpamvu iba minor. No muri C murabizi, C major, C minor, iyi ngiyi niyo ituma iyi kodi iba minor, sibyo? Minor third, major third, okay, gatatu, kuri kane perfect fourth, kuri uzamuye augmented fourth, okay, twaye augmente, ni nko kuzamura augmente, augmented fourth, perfect fifth, gatanu wajya bava ngo fifth, ntabwo wajya bava ngo five, fifth, kuzamura nayo ikitwa augmented fifth. Tugiye hano ni kuri gatandatu, ubwo bayita major sixth. Okay, tuzamutse hano minor seventh, ini seventh, minor yayo minor seventh, ingini major seventh, ingi ikaba umunani. Rero yitwa octave, murabizi diferanse ya rimwe n'umunani iba ari octave. So octave iyo tuzamutse rero ntabwo bavuga ngo eight augmented, oya, augmented eighth, oya, bahita bavuga nine umanuye yitwa minor ninth. Okay, iyi ngiyi ikitwa major ninth, sharp ninth. Iyi interval nyine niyo turi kuvuga, sharp ninth yitwa tenth.
na handi bayivuga ngo 10 ibisa nyine na gatatu gusa interval ya gatatu ini 10th 11th sharp 11th okay sharp 11th tujyana kuri 12 okay naho ndumva bavuga ngo minor 12 cyangwa sharp 12 you were quick 12 ni kuri 13th sharp 13th mu muziki rero nizo iyo bavuze ngo intervals n'icyo bavuze bavuze difference iri hagati ya note imwe n'indi nuko aho ndi hano n'ahantu nkubaje iyi ni iyihe intervals ntumbwire ngo uyiturebe iyi ni karindwi ni gatandatu shavan sharp 6 augmented 6 cyangwa ukambwira ngo ni minor 7 major 7th minor 7th major 6th minor 6th perfect 5th sharp cyangwa se augmented sorry augmented 6th augmented 5th so muri make ya nuko mugende mwitoze kandi mutangire mumenye umuziki nyawo nitugende tumenya gusa bya bindi tumenya byandi bavuga byo gutoragura ariko tugende dutoragura at least ibintu biri ku murongo kandi bisobanutse. God bless you. Mibutsa abantu batarakora subscribe mukore subscribe kandi munamfashe gusharinga abantu benshi bagenda bamenya piano kandi nubikora ugasharinga tuzaba dufatikanije kwigisha abandi. God bless you kandi mutere imbere mu muziki wanyu. Bye bye.